Iyo ubyemera kare tuba twanamubeshye hano, ntabwo. Uratinda, kino kirahure ndakibamenesha umutwe. Isimbi, Isimbi. Kora akazi. None se ko ndakarira? Imere nyine ni hahandi imera n'ubundi, urabona ko nabikoze. Kubita, kudakubita ngo numve. Kubita umuntu. Oya. Iki wari kumukubita n'icyo urasi gukubita. Nta cyinshi uzinkubita, ariko bino byo reka mbikore, sibyo? Mukubite atake numve. Ariko se wikwinyeganyeza, reka dushimishe mukuru wawe kandi batuma ngukunda. Muve muri ayo magambo, mushimishanye. Kubita umuntu. Oya, ariko nabikoze jyewe. Mukubite. Tuza. Karibu hese mwigira neza. Ubwo ni bwo buzima bwanyu bwa buri munsi rero mugiye kujya mubaho. Uko mbikeneye muzajya mubikora. Kuva wanshinze we windirira mu cyumba, funga uwo munwa. Twibutse ni ibi ngibi unkoreye, wibuka uburyo twakundanye. Ukundana nanjye. Iyo unkunda ntabwo wari kunkora biriya mu ijoro ry'ubukwe. Wowe nta cyaha wakora. Hano, ngwino, ngwino, ntabwo kureba rwose ibintu wakoze. Sindebera, ariko Ibi icyo wakoze. uba muzima cyangwa warasaze? Nushaka iki ngiki ubyumva, ariko ntabwo bisobanura ni gute genda. Ibi ni ibyo wakoze mbwira. Reba hano, reba, ibi ni ibyo wakoze. Uwucunze nsohotse. Uyi. Ariko muri wagireka kubiryarya, ndasohotse musize ahangaha, njye ngiye hanze, kano kanya bisa umwica. Mwinjye ntukumushinja ko nishe umuntu. None ninde wamuzi? Ntukumushinja ko nishe umuntu. Umukobwa musize ahangaha yicaye. Reka rero mubwire, njye nawe ubucuti bwanjye niba ushaka guhita burangira, sibyo? Nimba ari uko umuntu agira uko neza, warangiza ukamwitura inabi mwikuko nawe reba umusaraba nsizeho nawe ngaho ndebe, ndebe. Moyize, uko ubizi gahunda zose twavuga n'ibintu byanjye byose, uzi ko uno mukobwa unwite namwica gute njyewe? Ibyo ko Ntabwo uzi ko nshaka umwana. Ntabyo nzi, ntabyo ugeze umbwira. Twaweka umbwira ngo iki? Wambwiye ngo iki ubwawe? Wowe ntabwo wambwiye ngo umusizi asinziriye. None se? Cyangwa ngo umusizi asinziriye. Namusize ahangaha, hanyuma umuntu usinziriye apfa? Mbwira, genda shaka. Reka Moyize, Ntukomeze kumushinja. Mva twumvikane. Twumvikane mwinshi ubwitanga. Hagarara kumerera nabi. Nabi iwanjye kitse nanjye niba ushaka kungarika ukagira intumbi ebyiri hano. Uri wawe se, ku buryo ugiye muhiyeho wafatira na nk'umwana woma? Urashaka kunyica nanjye? Vugisha ukuri, uyu mukobwa umusize gute? Gute wowe aho kuki wamwishe ukamusiga yamwishe? Ninyitura nkutize nkugire neza kugira ngo ukemure ibibazo byawe. Reka, oya. Koko. Si ugukemura ibibazo byanjye. Ni gute ngo usigire umukobwa ari muzima nkajya hanze kwihagarika nga? We, Njyewe na n'ubu Moyi, kandi nugomba no guma kugira gutya, ndavuze induru ntibatabara. Nta kibazo. Iyi nzu si wowe uyibamo. Nimvuze induru biragaragara ko wakoze icyaha, wishe umuntu, urumva byose bikujyeho. Rero icyiza, reka twumvikane, ucishe makeya twumvikane. Njye numvikana iki nawe uko unshinja ko ari njye wamwishe? Hanyuma ninde umwishe? Ndumvikana. Ninde muntu mubana hano wundi? Wa sitisho inshuti yanjye hano siwe natije gato. None se? Wamuzanye, wamubwiye. Ariko se, ku Mana yanjye, ubundi ni Wambwiye gute gutya. mbana n'umuntu uburyo utagira ubwenge? Ni gute ubana niba uri umujuko w'abantu n'abajura? Moyi, Muhi. Reka njyewe, tuza, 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 tuza. Muhi. Tuza, jya umenya ko umukenera nagufungisha ukamaramo igihe kinini. Ye. Natanga na miliyoni 10 bakagufunga. Niyo mpamvu ukoze unkoreye. Tuza rero. Niyo mpamvu unkoreye. Tuza, tuza, tujyane ibintu kimwe, ariko uri n'igicucu, uri n'ikigoryi. Ni gute njyewe ngo Umuntu ashaka nyita ikigo, nyita igicucu, kuko none nagukoreye serivisi uba ushaka ukaba ushaka kongerekaho umusaraba. Moyi, tuvugishe ukuri. Dore. Uyu mukobwa si umwishe? Muhinge. Umukobwa si umwishe. Ntukomeze utuma isukari izamuka, urumva? Kuko ibintu uko unkoreye, ibintu unkoreye sibyo, ibintu unkoreye. Oye, tuza, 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 dushake igisubizo cy'ibi bintu hano. Umva mubwire, umva mubwire, shaka uburyo iki kibazo tugikemura, ikibazo cyatuguye twembi. Ariko si uvuga ko aribo bamwishe? Oya, ntabwo njye bamwishe. Nose nemera ibyo ntakoze? Njyewe urumva njyewe muhire ndi bwemere ngo nishe umuntu ntamwishe? Njyewe umukobwa namuteye inda, aramwitiye, ntagaruka gute nkamwica? Koko sinzi umugani bajya baca ngo ugira neza bw'iki ntazi uko bwayo. Shaka ikintu gushyiramo umukobwa, tuduhishe ibimenyetso. Reka nze kwanza nkwereke. Shaka ikintu tumushyiramo umuhigo, reka kwigira gutyo. None se muhigo, uretse kubimukuramo, umubaze, uretse kubimukuramo, umuhishe he? Ukabari muri zukuru uramuhisha he ko ngiye ishyano ringwiriye ko? Mbese muhigo, yewe nyembaye mbe nigendere, nigendere ngusige muri bino bibazo byawe, nigendere mbigusigemo, nigendere ko hano ari iwawe, hano nta muntu uhanze. None se nzane si ikibazo? Shaka umwenda uwo ari wo wose dukemure ikibazo. Gereza kwigira ikibazo cy'umwishe, ubundi se nabwirwa n'iki ko atari wo umwishe? Abantu b'iyi minsi mwarahindutse, ndagusigira umuntu ugasanga apfuye. Ibibazo kuki bimbayeho? Kuki bimbayeho koko? Muhi, ntabwo nari nzi ko ibi bintu wabikora. Cyakoze twese twere kuguma twitana ba mwana, kuko niba uzi ko utamwishe, kandi nanjye ndabizi neza ko nigeze mwica. Ariko muyizi. Nta kibazo. Muyizi. Ubundi kuguma tunatongana gutya. Uko wahisha ibintu, kuguma tunatongana gutya, uko wahisha ibintu kose, uko wabigenza Ubu rero kose, nkwereke ukuntu tugiye ntabwo ibingibi uzabihisha ngo Sibyo? Tugiye kujya inama, kuko ngewe icyo nshaka ni uko mbona umusoro umviriye hariya. Nanjye nicyo nshaka. Koko ibaze nk'umushinga wageze mu Rwanda agasanga turi mu bintu Kinza ariko kinafunga. Agasanga turi mu bintu bimeze gutya. Va mu by'abasheri, vuga igitekerezo cy'ibyo dukora, ureke mu by'abasheri. Usibye kumukunda mwishuka tukagira ukuntu tujya kumuhamba, ahubwo uretse turaza kumubanga tujya kumushyingura. Nyine tugiye kumushyira muri Niba uteza abantu, nibwira. Uramutse witeje abantu ukagira abantu batubona. Nibwira nibwo turi bumujyane. Kukunya hose maze ugurisha inzu, kukunya ahantu hose. Funga araremera. Uzi ko utari kugira ngo uterure. Ariko nyitondesha, urajya ngo Gusa ntabwo uretse tubanza tujye gushaka ahantu tumushyire. Tujye gushaka ahantu tumushyira. Uramujyana heza? Tubanze tuhashake twere kumutera cyangwa tumujyanire. Oya, tubanze tuhashaka tumujyane neza twamutera. Kandi tumuvanire impamvu. Nitumuvana hano rimwe se turabigenza? Nitumusiga hano, chéri wanjye yaza kuza akamusanga. Reka tumusige. Dushaka aho tumujyana. Dushyire munsi y'igitanda. Ariko afite Turangize. Ese mu buzima bwanjye bwose twabanyemo, wari warigeze ubona nk'inzoga kuko mba wasinze kuri uru rwego? Wari ubibona mbese? None urantera impuhwe ngo sisi sisi sisi. Ndagira ngo nkwibutse ko ari wowe nyamuri umunezero, ntwara ibyishimo byose. Ubwo waryamanaga n'umugabo wanjye kugeza aho mama yiyahura ku gisebo wari uteye umuryango. Wantwariye imfura, untwarira inda ibyara, untwara mama, warangiza ngo ngukorere ubugome. Isi ngiye kukubabaza, iyi nzobe yaka ibigikara. Isi ugiye kuba mu giti nk'inyoni, ugiye hahandi uzababara. Wantwaye abantu b'ingenzi mu buzima, handi numva no kubaho ntacyo bimariye niyo napfa. Uzi urukundo nakundanaga na mama, uraruzi wewe. N'umwana imfura yanjye nari ntarakira utumivamo. Utuma n'umura wanjye usohoka, nta n'uwo nzakurikizamo ngo nzongere nterure ndebe umwana. Byose ni amahano yawe. Ariko kuki ntakwica? Ariko nkwishe n'ubundi ntabwo naba nihoreye. Ushaka ko wowe ufite ibyo uvuga? Ndabifite. Ufite icyo umbwira? Sibyumva ko nta mukobwa mfite. Kihe? Kihe? Ibintu byarabaye, ndabizi. Sibyo? Kandi mu byo Ngaho vuga mama azuke, vuga imfura yanjye izuke. Harya ngo nakuzituye, ubu nakuniga. Ahubwo ufite iki wowe cyo kuvuga? Wawe ngegera akazi we, ufite iki kuvukana n'imbeshu nkawe? Weho ubwawe. Ese mu by'ukuri byabaye ko nagusabye imbabazi, kuki udashaka kunyumva? Keretse imbabazi wakwisaba umbwiye ngo uzajya wikata urutoki buri munsi ukarunzanira nkarubona imbere yanjye, nizo mbabazi. Kuki wagize umutima w'ubunyamaswa bigeze? Mu by'ukuri ibintu byabaye urabizi, nta ruhare nigeze mbigiramo. Ese njye narakwangaga? Iyo udatandaraza yari kujyamo, yari kujyamo. Njye se ariho naje kugukura impano? Wigeze uvuza induru ngo nanirwe kuza kukureba? Winjiyemo hano se uko habaye iki? Nuko wari uri kunshakisha nabuze. Njyewe urabona ndi umwana? Wari waryohewe, urimo uhimbaza byacitse, wangikira akazi. Shareka nkubwire, nkwishe waba uruhutse, ariko umunsi ku munsi ngiye kukubabaza utubona n'udutonyanga mu nyanja. Ngiye kukubabaza hahandi nzumva mporeye mama wiyahuye kubw'igisebo wahaye umuryango, hahandi nzumva nihoreye ngewe wangije ubuzima bwanjye, ukantwara umunezero, ukangira umusinzi. Narabayeho ntanywa inzoga wa marinewe ko gasa urande sinkanavuga undeba isi. Iki kirahuri nakikwa kuko ari njye bahita bafunga. Ariko iriya filime yanyu muzahora muyikora mu maso yanjye kugeza igihe. Hanyuma se bikungura iki? Binezeza. Ariko nimba hari umunsi uzanshimisha, umunsi uzabyariraho ntukikire umwana wawe akaba ari njye muterura. Ubizi ute se ko nzatwita? Uyu wo ni umugambi wanjye, kandi ngiye nta kintu njya Wese uri nibeshya. Imana mfiteho umugambi. Ese uri Imana irakuzi? Umuntu watumye nyina yiyahura agapfa. Izi wowe uri kunywa amatabi n'inzoga. Ni nkizi. Njye mama se ninjye wamwishe? Mama ninjye wamwishe? Uhamya neza ko njye ntamukundaga? Avugisha ukuri. Iyo utaryamana n'umugabo wanjye ngo mama bimenye, wangegera akazi we, aba yariyahuye. Mama aba yariyahuye, aba yariyahuye. Isi nkwice, isi nkwice, nkwirege. Ariko naba nishe umupangu wanjye kandi kubiba agashyano ko gasa. We na Muhire mugiye kujya munshimisha, mugiye kubaho munezeza roho yanjye. Reka nsubire kumuzana mwongere mukore bya bindi. Ngo yagukubise uyu munsi, noneho aragucurika. Uko nshaka niko muzaba mubikora. All I want. what you can't afford. Memories are in what you explore. So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Emery, isi yambanye umuravumba, hahandi mba mbona nta n'ikiza kiba mu isi. Iyo uvuga gutyo ni uko utarahura n'ibyiza wowe. Ariko se ariko reka nkubwire Emery, muri iyi si ni igiki cyiza kibaho nko gukikira umwana? Niyo upfuye baravuga ngo dore umwana wa Rwibutso, Rwibutso ntazi, ariko ejo bundi napfa mukankingura uzagaruka kureba nde? Reka nkubwire, rero ko wa munsi naje hano iwanyu, uyu munsi mperuka hano, nyine ntega amatwi utange kwimyoza, njyaye icyo dupfa ndi inshuti yawe pe. Uku ukuntu umugabo yaje ameze, ubu wabaye umugabo mu rugo, ngo yangegera muhire. Yego, uko wamuvuga kose ariko aracyari umugabo wawe, mwarasezeranye. Umugabo wande? Wawe. Njye Rwibutso? Njye naje kubitekerezaho, ntunyumve nabi pe, turi inshuti, ariko narebye ukuntu umufata n'umugabo wawe, uriya murumuna wawe Simbi ni murumuna wawe, nshatse wendera ibitekerezo, sibyo? Emery bakuroze, ni Emery nzi wabaye. Umujinya wari ufite ndawumva pe, ariko gira aho ugarukira. Niba warabababaje barababaye nabo, gira aho ugarukira, ntabwo kwihorera ntabwo ari byiza, sibyo? Emery ni weho cyangwa n'undi muntu turi kumwe? Buriya igihe nyine dukosa cyangwa tukagira nabi cyangwa tukayoborwa n'umujinya wacu, ariko iyo umuntu atekereje neza asanga ese wibaza amaherezo y'ibi bintu bazaba yahe? Akemere si wowe wajya gushyigikira ukamba hafi muri byose? Ndabyemera cyane. Nakubwira imigambi yanjye yose ukanshyigikira. Ndabyemera. N'isi wahinduwe n'iki? Njye nabitekerejeho cyane. Nibyo ukuntu wa mugabo ejo bundi yaje ameze. Sinzi gusa kubikumvisha biragoye, ariko ni byiza ko wabyumva. Okay, ndagira ngo nkumenyeshe ko ibyo bintu wivugisha nta cyahindura umugambi wanjye. Yes, nagombaga kubyara abana batatu, bagomba kuzabambyarira. Yes, rero narapuraninze ubuzima nzabamo n'abana banjye batatu, Isimbi agomba kubabyara. Ndagira ngo nkumenyeshe ko Isimbi namara kubabyara batatu mbabona mbafite, njyewe doreba Ngewe Rwibutso n'amaboko yanjye, Isimbi nzamwiyicira. What? Ngibi ibiganza byanjye narabiteguye, nzamwiyicira. Ugezeho kwisiga amaraso? Ndi inshuti yawe ko icyo cyo ntabwo nakigushyigikiramo. Ugeze aho gukara amaraso y'umuvandimwe wawe noneho? Emery. Ntabwo Ntabwo nabyemera. Isimbi aruta mama, ntabwo Isimbi aruta imfura yanjye. Isimbi narakubwiye ngo mubara nk'uwapfuye. None se kumwica bizazura mama wagiye? Ntabwo ikosa rihorwa irindi, sibyo? Wari ufite umujinya, warihoreye, kandi nabo barabyumvishije, uburibwe banyuzemo barabuzi, sibyo? Ariko bwiza aho ngaho. None se ubwo numwica akajya kugufunga, wose unezerewe? Babana se wowe wifuza ko azakubyarira bo bazarerwa nande? Azapfa ujye gufungwa, ninde uzabarera? Ibyo ni imigambi yanjye nateguye. Ahubwo Emery, Imigambi. ritazagucika ukamvamo. Turi inshuti, ibyo nabona kuvamo ko nabona gushyigikira. Ugatuma umugambi wanjye utagerwaho. Emery, ntabwo nkiri Rwibutso wa kera uzi, nabaye undi. Reka nkubwire. Utuma umugambi wanjye utagenda uko nawuteguye. Cyo gukora nawe uracyumva. Wakumvishije ukagirwa inama, ukumva koko ugahindura ibitekerezo. Ngaho mbwira, none se abo bana numara kwica murumuna wawe, abana bazererwa nande, nawe wagiye gufungwa? Ubwirwa n'iki ko nzafungwa?